You're a normal people out there. This is your boy, extraordinary creator, the most thinker, the face of Mr. Racer, no one to one and one man, go to know Mr. Trier, the shine and the lighter, the gender defender, no surrender, Mr. Durira. Tanzo kubara wanjagara twataga ne. Noneho rero umutumirwa wacu dufite hano ni umutumirwa ni imfura cyane. Amenyereye ibintu by'umuco nawe ni umutumirwa mushyashya mudasanzwe mumenyereye ku Ntwaro TV ni talent cyashya twabazaniye. So rero ndagira ngo nkuko mu murewa hangaha ari bikoresho nawe yitwaje dusanzwe tumenyereye hano ku Ntwaro TV ndagira ngo tuanze tumuhereza ikaze ariko ntago ndi bumwifashe kuko numvise bavuga ngo azikinyarwanda nawe kirenze ngo ararenze rero ntago namwifasha ndagira ngo mpamagare umusore wanjye Jakaro musanzwe mumenyereye ari umunyakira kuko nge sinamwifasha ha umusore wanjye rero muramubona Softman Jakaro yahageze umusore wanjye mfura cyane umutahira cyane ndagira ngo mfashe no mugabo yananiye bro no mugabo yananiye ndagira ngo mumfashe yewe ga gwizigwa y'umukara mupe uraho ngarute titaje uraho rurinda wampaye amata ni gabo none suraho ngaruke wa itagishoka nyuma uraho bwiye ko buke bavuna abandi baduhaye impame Nukuri kw'Imana kubonana nawe nishimye ngo wenda guseka nukuri nishimye ngo bizahoraho urishimye so kumva bose atururusege nchuti yaye nukuri kw'Imana ndanezerewe kandi mupenzi ndakunyuzwe navuga ngo nari nacitswe ariko uraho urahari uri hano uri kumwe n'abahungu nanje nukuri kw'Imana ndimvanga itari peko asigaye ico nakubwira Nukuri wicare utuze wicare unezeregwe aha hantu nta kibazo gihari ariko uraho mu nkana amahoro tugire umuhumuro matende make abujire mpame kurenagirira ku kiziriko none se mupenzi uraho uratuje uraho uriho ndaho ndahari gacuti yanjye uraho nk'uwacuye uraho nk'uwashoye zikanwa navuga ndi ndaho nkoni y'umurimbyi umubamba ntone w'igitoke Gajuri dacuya nk'amarume Petero na gasuku bucura bw'abamama None se mupe nokuri kw'Imana ndishimye nubwo ntago nanje nari nakumenya ntago nari nakumenya rwose nshaka kutaramira aba bantu rwose nshaka ko tubashimisha sivyo None se uraho uriho None se gukorere bya bindi ngaho jya mbere nanjye ndakwakira Nukuri njye mvuga ngo ndi umuhungu ndi umuhanga ngakiba babyangajeje ingangare nitwaje ibitugu by'abagabo ndi imanzi wase wa Jakaro amaze ndirucishamo ndirukuramo ndirutikurana kuvusha umwanzi ndi uwandogeye isheja n'umuco sinibyo kwiyogeza ndiriza njye nkuba ndubukombe rutirurerure mu bahanga nka swaberi tibirindiro bya sebatware wacuriye bucura bwa mama mupe uraho uriho uraho gacuti yanjye yavuga ngo ndi mu Kenya ntambara Rwanda nze guhunga rudaha ibitugu intambara ndaje wo kwa muhendo mwega nka mwishwa wo mu bahanga mwene mutega amata guhamya mudasarikana n'abasarika mudasarika wambujije kubarukurikiriza yende ngahamya ibirenga inyuma y'impamera Negura inkoni n'ikoti ndaragira nihina mu rusasa negura intoke nshinga ibere ry'impamera mbatani gabo birampamo nshira ubwoba nka mugabo idakamwa n'abatereza ubimirampo mwene mutega ndaho ndiho njewe ndaho ndiho ndishimye ndaho ndi nka rutete ndaho ndi nka rwego ndaho ndi nka rukebije ivanga bashitsi ariko igasezerera abadonge ndaho rero ndi kumwe na mupenzi hano ni mu rugo mupenzi wicaye mupenzi amatara guhama ahano nta kibazo dufite ahasigaye ikaze kandi wumve ko nta kibazo dufite n'umunyamakuru wawe yakwakiriye neza amata guhama so my people mwabonye impano nazanye kabisa mwabonye ko ari impano zidasanzwe impano zitwika murabona ko Jakaro namuzaniye undi musore undi mutahira cyane numvise bavuga ngo ni mupenzi urahari ariko nanone wa mugabo ndahari njavuga ngo ni impangara rudahangagwe impamere nka yarushaka ngo mije cyaje zindi kumuzinga nk'inkotanyo zashasha abanze batazi umwe na demokarasi
Urahari wa mugabo. Yavuga ngo ubumwe amahoro n'iterambere n'umunyarwanda niyo nkingi twubaka iyo nk'abanyarwanda n'impamiboneraho irisha bugari kwa mazeze kandi ni nka ingari y'inyabita. Ko nakubona. Ndavuga ndi ndaje ndaje nkotanye yo kwa gashabuka iyo ndi kumwe na mukuru wanjye ngirigaho. No muhungu no wa mbere uyo no muhungu mupenzi no muhungu kandi no mutaramye mwiza rero ico twabemereye ico twabakundiye nuko tuzababwira kandi tukabataramira tukababwira ikinyarwanda ndetse nta nikibazo ese mwabagabo ibi bintu bundi mu busanzwe mubikura nje murantungura cyane ibintu busanzwe mubikura kandi rero kwa mupenzi Ni umuco kandi twasanzwe turagwa n'ababyeyi gusa kandi tukuriramo urumva nta handi twakuye ni ku babyeyi kandi baturaze neza abantu babareze neza kabisa hanyuma se wenda nk'iyo ikino kinyarwanda cyanyu mukoresha ntago nzi uburyo muba mubayeho mu buzima busanzwe iyo muri kumwe n'icyo kinyarwanda mukoresha cyangwa muba muganira bisanzwe nk'uko turimo twiganirira So birakoreshwa bitewe n'umwanya urimo kuko umwanya wose ntago wenda ari ibingibi ntago umwanya wose ari ugutarama habaho umwanya wo gukora ibindi ubuzima busanzwe ariko akenshi iyo turi kumwe urumva nta kintu cirungu nta rungu rwose tuba duhari nk'imfura kandi nta ruhato mukinanyana nta ruhato hanyuma se bino hari ukuntu umuntu aba afite impano ariko waba ufite impano ukaba ari impano yihishe ikurimo ariko udashaka kuyigaragaza hari ahantu ibintu mubigaragariza mwabagabo katujye kwa mupenzi bo ibintu turabigaragaza cyane ko hari naho tubigaragariza hari YouTube channel dufite twafunguye abantu badusangaho yitwa Nyabihu Talent Show dukoreraho umuco n'ibindi ariko cyane cyane twimbika ku muco uko niho nubwo ni ukuvuga ngo umuntu yabasanga kuri Nyabihu Talent Show hanyuma se uwo muco mukora ni mu buryo bwa komedi ni mu buryo busanzwe mubikora gute ni umuco dukora ariko tukawukora mu buryo bwa komedi dushaka kugira ngo n'abantu bishime bamenye ibyo wacu kandi bishime Nago twizimba mu magambo hano turatarama ku Ntwaro TV. Bano bagabo baranaririmba niba ari ukuririmba niba ari ugushenga ntago. Ntago mbizi ariko ndagira ngo banshishirize akantu. Ikaze mwa bagabo. Rero iyo ndi kumwe na mupenzi nta kibazo mfite. Iyo ndi kumwe na mupenzi mba nishimye ngo wenda guseka nkuko nakubwiye. Nkishima ngo wabyaje mpanga z'inyana. Nkishima nkugeze mu bukinanyana mahirika rero mupenzi urakararura ndabizi urabishoboye amaze ndakwikiriza nanjye ntago ndi bukubera ikibwija dutarame nta kibazo dufite mupenzi wanjye kararure dukumbuza abanyarwanda dukumbuza abasaza amaze tumabwire n'amazina ye ikaze n'umupe Ye ngwaye hora murarare he Ye hora murarare Karame matamba watanze mpamera Ye hora murarare Ye noneho karabaye ndakarogiye inzu Ye hora murarare Bana bacu murakagwira Ye hora murarare murarare murakagwira nkugo yabinka aye ora murarare koribwo kugwira bukamerera aye ora murarare nguja gutanga kwa hera mwabo mukuru wabega ko ari mbonigaba aye hora murarare ye naho wabanda nika zimiri aye hora murarare ngo ariko karabaye ndakaroga impame aye hora ako karamaze ako karamaze ndumva katamaze muranyongera inshuti zanjye
None se uko ako uko nukuririmba ubundi zo mbyino bazita gute mu buzima busanzwe? Izingizi no gutera ibishakamba, izini mbyino zo mu bigogwe, ibi ni ibishakamba no kuzitera bazita indirimbo, ariko indirimbo nyarwanda kandi indirimbo z'umuco. Ni indirimbo z'umuco. Mwanyemereye ko muri buvuga inka mukavuga inka kabisa ikinimba kikavuga ahantu, ndagira ngo duhere kwa mupenzi kuko niwe mutumirwa, niwe badasanzwe bamenyereye cyane. Ndagira ngo atubwire inka ikinimba kivuga ahantu. Ikaze wamfura uraho ariko ndaho nakomeye uraho urakomeye ndaho nshaje mwenda jaro ishima kumva nasatura urusenge ariko twebwe mu muco wacu tuvuga inka kuko inka ni inka ni ikintu gikomeye mu muco wacu, kandi mu muco nyarwanda nta nubwo ari mu muco wacu gusa, mu muco nyarwanda kuko umuntu yaguhaye inka ntaho aba aguhishe, aba akubwiye ko agukunda byimazeyo. Inka rero ni ikintu gikomeye, tujya tuvuga ko iyo ba mama baducukije nazo zicumbura zikaturera, usibye no kuturera tunywa amata kandi no mu bundi buzima busanzwe zikadusayidira kuko ngo iyo ufite itungo rirakuguka. Rero inka usibye na hano mu bigogwe muco nyarwanda muri rusange inka ntizigacike. Inka ntizigacike kandi ntukabure izina ry'inka. Buriya ikintu kibi ni ukubura izina ry'inka. Kubura izina ry'inka ni nko kuvuka. Buriya iyo ufite abantu rwose mubana kubera inka, kuko n'abatazikoresha wenda akaba yagukure yavuga ati nguhaye amafaranga cyangwa niki ashiraho rya jambo ati nguhaye inka. Rero inka ni itungo rizima, inka ni itungo rirerera igihugu. Rero niyo mpamvu inka tutazagera igihe tuzayiyoberwa, tutazagera igihe tuyoberwa ibiyikomokaho. Kawa mwana waje gusura kwa mukecuru akavuga ngo inka yitumye hano, nta nka yituma nshuti yanjye. Bura nari murahiye habuze dogere. Ni ukuvuga ngo inka itamase ntago yituma, ni ukuri kw'Imana. Nubwo waba wenda uruwo kwa mama wacu uturutse Kigali ariko ukavuga ibyo bintu, nakujana hirya nkagira uko nkugeza. Inka irahumuzwa. Kandi burya inka igira uburyo bwayo, kuko inka mu buzima busanzwe inka ni burya kwa kundi se ziba zitashe, inka wahumuje inka ntabwo iryama, inka irashama ikaba ibyagiye. Kubyagira ishobora kubyagira ihagaze cyangwa se ishami. Gushama rero kuryama gushama nibyo kwita kugira kuryama, ariko inka zirabyagira ntago ziryama. Ari njyewe wenda abantu baba bari nko gukama bakabanza nyine ari injishi ni injishi kwa kundi ubanza nyine kujisha inka ugiye kuyikama. Hari abavuga ngo ni nko guhambira ngo guhambire. Oya ngubwo urumva nawe nako kanya duhuye nako kanya akavuga ibyo bintu. Rero ni injishi ni igikoresho nyine cifashishwa iyo bakama inka, akaba n'umuramba ni ibisobanuro bibiri. Ntabwo ari umugozi, rero umugozi uja gutasha, umugozi uja kuhambiriza inka, ariko ntabwo inka zigira ntabwo zihambirwa zirajishwa. Ahubwo ibisobanuro byose by'ibyo bibazo byose mwibaza biri kuri Nyabutanesho, bahaje bayisure ni chano. Bakore subscribe basharinge abantu bamenye umuco, bamenye Ikinyarwanda, bamenye ntibavuga nk'uko tubyiga mu mashuri yo twagiye kwiga, bamenye uburyo bavuga umuco nyarwanda, bamenye ibijanye n'inka. Ni ukuvuga ngo kuri Nyabihu Talent Show mukoraho ntibavuga bavuga cyangwa mukora mu bundi buryo ariko nibyo bikazamo? Iba ntibavuga kubera weho amasomo ushaka gukuramo uburyo umuntu yumva byinshi ariko akagira isomo akuramo, ariko tubikora mu buryo bwa comedy ariko abari ntibavuga. Mu buryo busanzwe ubundi mufokasinga kuki kuri Nyabihu Talent Show? Niki mufokasinga umushyiramo imbaraga cyane kurusha ibindi? So nyine ubirebye nanu umuco,
na numuco wenda no kusangiza byibuze abantu numuco wabigogwe wenda ni wo wiwacu wenda nawo turawushyaringa cyaze tukawusangiza abantu so rero harimo ni kinyarwanda ariko cyane cyane no kubere ku muco by'umwihariko wiwacu okay urakoze cyane rero ngira ngo mwongere mu nshishiriza kandi kabyina ko mu bigogwe kuko nababwiye ko mwambwe ngako karamaze ariko nago nje kamaze kunye nago kamaze rwose ni mu nyongere inshuti zanjye ngwindegiraguye muri nyarunayo indegiraguye muri nyagisenye cuma kirahiye bongere mikinde sinjanteme indege ngwirima baseye sinjanteme indege ngwirimwa bakumba sinjanteme indege ngwirima bajinyo sinjanteme indege ngwirima bahanga sinjanteme indege ngwirima basango icuma kirahiye mwongere mikinde indegiraguye muri nyagisenye ngo mama sumuzungu udata sumudage mama numusinga adata numuhanga ngurahose gifaru urahose inosa urahose arine uraho nawe beya ndayishimye wacu waramaze uraza sinjanteme indege ngwirima bakunzi irimo mupenzi uraho byiza we irimo na nkusi irimo korode sinjanteme indege irima bakunzi hayindege ako karamaze nago tuno turirimba nago njya numenyera bibaye na ngombwa mwanyongera kandi mupe nta kandi ufite ntago zijya zishyiramo urabizi ni umuco kandi tuba tuzifite ahubwo reka tugucishirizeho ariko n'igihe kijya ngo umwanzi w'ibyiza ni igihe ariko turakunyurizaho ni ukubakumbuza kugira barebe ibyo dukora ni umuco nyarwanda abadukenera turahari ubwo ni umuco nyarwanda dukora kandi dushaka gusangiza abanyarwanda urumudamaze rawibabara wibabaza imana yakwiremeye urumudamaze rawo kugurira ishuka nuringite nugera ku gitano usangeho matera urumudamaze rawibabara wibabaza imana yakwiremeye ngurumudamaze nzakugurira imbundu ushire ku rutugu nuhura n'ahaduyu nzamume n'umutwe urumudamaze rawibabara wibabaza imana yakwiremeye mazera tukugurira bibiliya yo muntu ejo udakora itaho ukabura mu ijoro urumudamazera wibabara wibabaza imana yakwiremeye ngo urumudamazera
mazera nzagukamira inshushu ya mu museke nzagukamira inshushu ya mu museke nugera ku rugendo utazicwa n'isari ngurumuda mazera ye wibabara wibabaza imana yakwiremeye ngurumuda mazera nzakugurira ishuka n'uburingiti nzakugurira ishuka n'uburingiti nugera ku gitandu sangeyo matera ngurumuda mazera wibabara wibabaza imana yakwiremeye Mazera nzakugurira marute ruzinkono udacya mu biganza n'umubiri ukihina urumudamazera wibabara wibabaza imana yakwiremeye urumudamazera ishati y'umukara hayiwe kugurisha royu mukara n'ukurukara ni wicaye mu biro urumudamazera wibabara wibabaza imana yakwiremeye urumudamazera Mani bro, ewana kabisa murantwise none izi mpano zanyu kabisa zirantungura ndanazikunda cyane ariko ndagira ngo mugire icyo mwisabira abakunzi banyu niki mubasaba kwa mupenzi oh nta kindi twabasaba no kudushigikira bagasura channel yacu bagakora subscribe bagasharinga ubundi ibintu birahari tukabashiriraho bo ibindi tuzajya tugenda tubibabwira ubufasha dukeneye urabizi ntago biba byoroshe ariko tuzajya tugerageza mwebwe mukomeze mukore subscribe ubwo bufasha bwanyu turabukeneye rero ndagira ngo abakunzi banyu n'abakunzi bacu b'Intwaro TV mwabyumvise ko kuri Nyabihu Talent Show mwagenda mukabakurikirana mukareba ibiganiro byabo mugakora share mugakanda subscribe mugakora n'amakoment mukabahereza amakoment kugira ngo barebe ibyo babasha gukosora n'ibyo bongeramo natwe Intwaro TV mwakomeza kudusura mukora subscribe kugira ngo mutazacikwa n'ibiganiro byacu by'ubutaha mukanda no kukazogera nyabuna abatumirwa bacu rero bakoze kuza cyane this is Intwaro TV nk'ibisanzwe dukomeza kubazanira udushya mukomeze mutwitege n'ibiri imbere n'ibyiza cyane kurusha ibi byabanje ndagira ngo mbifurize Isha nihirwe namwe mwakoze kuza cyangwa